nemerero uyu munsi nze kubyicaraho ngusezere kandi ngushimira musa mama harabubyiba byera wana bakarushumya warabyaye abo mashimi yazamuri ko bari impamvu mashimi yire cyane kazamuri cyazima ولكن يجب ان يكون هناك
Aria, yuri mano dana gutegura icyambere ragukunda gatatu rakozirikana kane ngo ridatu abana bawo ntabwo asigira ko umukira ngo ntabatangije ari kwifurije ariko bambe mukoma mashi twese twaracyigira bakoze cyane marendo dufashiriye mpano hanyuma nze gusaba rumwe na ba alliance bamutwaje mpano nanone gushimira mukunzi we bakaraza mwiza ntacyo uretse gatoriya neza abigize ibyawe ariya aho birakabasha umugore ngo bayi kandi wakoze byiza musaza wanjye mama ariya mashini asobora gushimira alliance ashimira fabrik abasha tubarakoze cyane kandi ndagukunda urabizi cyane kuba mwakoze amarira ntabwo agaragara n'ibyishimo ati nashije kuba ndi kumwe na kabasha ati kandi imana izaguha umugisha uzaje mu ijuru udapfuye uri imfura cyane ayo mashini azamuri kubona impamvu mashini agira cyane warakoze kunyakirana urukundo ukanyemera mu muryango ahari wenda ntiwari kunyishimira ariko mwarakoze kunyakirana ubwuzu imana y'umugisha ikumere umugisha warakoze kumbyarira intwari n'uwo nasengeye igihe kirekire uri intwari idasanzwe wambyariye udasanzwe imana yo mu ijuru ikomera umugisha ibyo ni byo alliance yamenye kukubwira hanyuma unyemerere mama nawe mwambike ikamba gushimira warakoze kumbera umubyeyi ntabwo nakita mama wenyine umubyeyi warakoze kumbera aho mama yagombaga kuba nubwo ntiyari wenyine mwarafatanyije warakoze kumbera byose wahagaze mu cyimbo cya mama mwafatanye akaboko nta na rimwe mwasiganwe imana iguhereze umugisha muzanye nayo mashi ntabwo isebo ukomeza gushimira cyane uyu mwari ati urakoze mama urakabura ntikaboneke ameze icyenda mu nda yawe twitegure ngana n'ibisebe bigimbutse ntareba mfura neza ndanezerwa ngira ubushimbwe wantyaza mama warakoze cyane warakoze kutubera umubyeyi nyamubyeyi mama wowe uri umwihariko wanjye unyemerere nkwambikira ikamba hanyuma nkwicareho bwa nyuma nkubwire aya magambo meza numva nyuzuye umutima mama mperuka kwicara ku bibero byawe nkiri umwana unyemerere uyu munsi nze kubyicaraho ngusezere kandi ngushimuramuza mama hari ababyeyi babyara abana bakajugunya warabyaye urandera uramuza mama uyu ni umunsi ngo ngende mfite ibirenze ikamba nabikwambika ariko reka nkwambike ikamba mu kigo cyo kugushimira ese nagushimira bingana iki mama ese naguha iki kigukwiye kukwiye ibirenze mama ibyo wasengeye uyu munsi birasohoye abashimiye cyane agashimira mwari ati mama w'agaciro kuri twebwe akomeza ashimira umubyeyi na none ati umubyeyi ni nk'undi shimire nyemerera uhaguruke ngo uhobere bwa nyuma imbere y'imbaga y'abantu mama warakoze kumbera umubyeyi utari gito warakoze kumbera ariko ayo mashyi yasubira mu kagari
Aha, amara kumeze, imfura cyane, imbaraga zikabona. Ikumera umugisha. Mama kumeze yicare. Nsengagiye usansengere, ntabwo ngihatekerwa. Nanone kumeze ashimire mama Dani. Umuhitire mama Dani, nawe ushimire. Aho mama yarari warahabaye. Yamasha, Mwishimire cyane, acho yabona vuga mu rame nkuru bakoze kubwirira ikize umubera umubyeyi bamuhaye ibyo tarako kwakira ariko Imana iraguha baramuhereza nawe ntabwo atanga ijuru bari kwifurije berekere aragukunda cyane kandi arakuzirikana ntabwo ateze kuzaguhemukira na rimwe Imana y'amahoro iza guhemba no guhana Imana izakujyana mu ijuru udapfuye agaciro kuri we Alliance ntacyo yabona ashimira wowe cyabaye gukoresha we wabaye umubyeyi we bamuhaye ari ngombwa kuko Yesu ari byo yari yaguhaye ubipfura cyane bambaye inkweto nziza kubera wowe ajyaho muri ngombwa kubera wowe bamwambitse neza mu ruhame aranezererwa bakakwambika ikamba batari kamba cy'ubugingo ariko Yesu azariguhe barakoze cyane barekere baragukozirikana cyane baba agaciro kuri we reka nisabire noneho mama Alliance mwiza ndamuhora mubwira ngo kandi ngo bwaje turi imfura cyane ntacyo nabona nshimira muri ame nguru barekere uri imfura cyane ababyeyi nk'aba Yesu azaguhembe umusangize mu byiza kandi umusangize ijuru Yesu azariguhembe ni ukuri Alliance idateguriye impano nanjye nari kuyitegura nka musaza wawe ariko mwebwe warakoze cyane niba Imana iriho uzagomba ubisha utagabanyije batewe ishema no kuba gufite kajya kinanga kazamure barakoze mama ya mashini asubiyeho gushimira imana ni ukuri kuko abantu nk'aba baracyariho mwebwe warakoze cyane barakuzirikana uri uw'agaciro kuri Alliance amashyi menshi ku mpande zombi kubera impamvu za Alliance atewe ishema no kugushimira cyane mwebwe warakoze cyane kandi mwamahoro imana akomeza abane nawe uri imfura abo ba mbere mugarukire aho yego reka dusabe ko bafata ifoto bari kumwe nawe nta muntu wemerewe guhanagura Alliance usibye Dani kandi nawe ntakubure
mama usimbure tukore igera hano kumbwira nabwiye ndahagare hariye nakuri we pano turasa ku rwose 3:15 Nisabire na aliyansi aliwe mare Ati mare turasa Kanda mukunda na kuzirikana Mwenye merele Mwemusu anone nisabire na mukunzi wange na uru wange Mika nisabire dani Aza kutuwa merela Wachire aliyansi Bire dukurewe umuso gawe umuzimanire Mwemuza mama simbiri jibirisi Tuka pfe